dufite abantu babicanye barimo bica abantu wakwica abantu wagirira abantu nabi reka nkubwire nago uzatura nk'umusozi reka nkubwire nawe nturibuye ntago uri icyuma kandi niyo wabibuye cyangwa ukabicyuma icyuma ngubu kiramungwa icyuma kirakatwa ibuye naryo bararicunga ndi mukubaka bararicunga umuntu akaryubakisha ibyo wakwigira byose wica abantu wirwuroga abantu bashyira nk'imyuka mibi nawe ubwawe ntago ari kera bizakugaruka nawe ubwawe bizakugaruka bitari kera ushatse waca bugufu kiyano kava mu bidafite umumaro nzaberekana nzataburura ibirozi ku munsi wejo nzajya kumanura ibirozi birano mu giti mu rugo rw'umuntu bari bararoze baramuzingazinze kugira atagira ikintu agira aho ararwaye nzajya kubifotora mbimanure uwo muntu asengeraga ibyo mwakora byose byo kwirwa muroga abantu mwirwa mushyira ngabantu imyuka mibi mubica namwe muzapfa mushatse mwagenda gake mushatse mwatumwa mushatse mwashyira ubwenge ku gihe urica umuntu ntuzamurya umuntu usinyama umuntu nta kintu uri bumukureho urica umuntu birakungura iki nuratwara imitungo ye kandi niyo wabitwara ntago uzabiheza birahari bihamya birahari ugiye kwa Apotre Liliane hariya Kimisagara ku musozi w'ibyiringiro bakubwira twasengeye abarwayi twasigaranye bose batashye bakize cyakoze keretse umwe wampamagaye arambwira ati byongeye byagarutse ese iyo byongeye byagarutse biba byagenze gute nabyo nzayibasobanurira kuko mu bantu nk'ijana cy'amagana abiri dushobora gusengera bagakira ntabwo bashobora kuburamo abantu 15 bongera gusubira na za ndwara bafite bigenda bite ibyo nabyo nzayibabwira impamvu y'uburyo bigenda ikindi iyo tubasengeye mugakira indwara nta mavuta tuba twabamenyeho nta mazi tuba twabamenyeho nta kindi kintu tubakoresha ni izina rya Yesu Kristo iryo zina rya Yesu Kristo muritinyira iki mwaryiyambaje mwarihamagaye kora ikiza ariko se urarihamagara urananiwe urarushye uri mu mipira uri mu mateyatere uri mu makinamico uri mu bidatumara uri mu magambo uri mu nzenya erekana byo bigira uburyo bitwarwa si ugupfa gusenga ngo mwami Yesu oya hari Yesu umunyembaraga utandukanye na Yesu wagahuwe Yesu abanyamadini bamwe namwe bagenderaho bafite udahindura udakiza indwara udatanga ubugingo udatanga ubuzima udatanga amahoro oya Yesu namara kumva neza twatangira gusenga batagibona bagapfuruka muri mwebwe batangira basohoka batirusha bagenda mu izina rya nde cya Yesu ndashaka kubagarura n'agaciro k'amaraso ya Yesu mugakunda Yesu nimudutumire mu nsengero zanyu nta tike tubasaba nta mazi tubasaba nta byo kurya turi bubasabe kubera iki twebwe iyo twaje tuza tuje gusenga ntago waza guhangana na batayo z'abadayimoni bangana kuriya ngo uje kwiteza ibiryo byo mu rusengero babatekeye oya tuza tutariye tukirwa tutariye kugira ngo duhangane n'umwanzi natwe imbaraga zacu zuririraho ngaho nimubona rero mu rusengero wanyu muduhaye ibiryo ntitubirye ntago ari ukuvuga ngo mwaturuze cyangwa twabinennye no twebwe tuba twaje igihe twaririye n'ikinini tuba twaje gukubita abazimu tuba twaje guhangana n'ibitero by'abadayimoni niyo mpamvu n'ababaruzi baza kutunaniza mu rusengero batabishobora twe tugenda twikwije twambaye imbaraga z'Imana mu mpande zose ubwo rero nta kintu kimwe gikwiriye gutuma mutadutumira hari abambwiye ngo se noneho ngusiga ujya mu cacci musiko jya mu madini wirunaka ngo ameze gutya na gutya nta rusengero na rumwe rwantumira ntajyamo Yesu yantumye ku banyabyaha nawe yaje gushaka abanyabyaha Yesu yampaye impano zo kujya gusengera barushye umuntu urwaye arababa yararibwa ni mu ntumira hariho hose nze tuvuge Yesu Kristo nta kibazo gihari nta ndwo dusenye ibyo mwubatse twegwe twivugira Yesu n'amahame ye n'umurongo w'abantu bakwiye kunyuramo bajya mu ijuru humura rero ni mudutumire mutwugururire nta kibazo Yesu wacu arakiza izo ndwara zawe zijya mu iherezo mu izina rya nde imbaraga zibohora zikubohora ingingo zose ziboshe ndacaga kuri ibiziriko by'abadayimoni ndacaga kuri ibiziriko by'abarozi bikuziritse bikubaho mu izina rya nde mu izina rya nde imana iri mu mwaka naje gutungira mu isi iwacu ni mwijuru ariko twebwe iwacu ni mwijuru niwo dutegereje umukiza azava ndasiga ari kose utaziyonjya ndatega ntibipfuza ariko simusha niyo mpamvu ntarambirwa utegereze umwami nubwo umuntu w'inyuma arushaho kubabazwa ariko umuntu w'imbere rushaho gukomera gakomeza urugendo mfite ibyiringiro Haleluya. Amen. Birashoboka ko byagucanze ikintu ngo bariyemere kuri mujye muza dusenge twinginga Imana duhendahenda Imana imiruho irembeje abantu bararushye imiruho abantu bafite rero ntawundi wo kuyibaruhura ntago isi izakuruhura ntago abantu bazakuruhura ni Yesu wenyine uzakuruhura nimuze rero dufatikanye dusenge tubasengere kugira ngo Imana ibaruhure ikindi dufite abantu babicanye barimo bica abantu kwakira Yesu si ukubiririmba mu kanwa kwakira Yesu si ukubiririmba kwakira Yesu si ukubisakuza kwakira Yesu ni umuhinduka
unekerezo ukagiruka wowe wese tabicareme kisha niba hari gisaba nongere kubuge ki igisaba niba musanga nongere kumusa mbanye niba mukirisha nongere kwikini sha niba waragusaga nongere kuragu za niba wagira kurimi rubi ukagira urimi rwiza ndashaka kukubwira muri urwo rusengero nari ndimo hari abantu nasengeraga ati sinunamaga hari abantu nasengeye ati sinagendaga hari abantu nasengeye ati nahoraga ndwaye hari abantu nasengeye ati sinasinziraga ubona bari kumpamagara ngo ko nsinzira dore Yesu ni mwiza we twabonye muganga kongera kuvugana twongere dupangira abantu baze bibohokere baze bakirega Imana iba umugisha izo nsengero mwa mwarashinze gutyo no kugira ngo tuze abantu babuhuke niba mfite impano yo kuvuga ijambo ry'Imana kuvuga ijambo ribohora imitima Imana ikaba yarashyize impano muri ngezo gusengera abarwayi bagakira niki gituma mutantumira ko ntatike mbasaba namazi ko tuyitwaza wow turaheza kandi neza iyo nzu y'inzuzi zawe yitiremo neza amabati akorwa n'uruganda Salama Mashini n'uruganda rwakorera amabati y'ubwoko bwose mu mabara 28 rubakorera amabati arambana umucyo gukomera byo niturushanwa turayoboye kubw'ibyo rero abifuza gukatisha amabati y'ibisenge by'inzu zanyu inzu zo guturamo amashuri amavuriro insengero inzu z'ubucuruzi abifuza imireko kwifata amazi y'imvura avuye ku mabati abifuza imifuniko y'amabati nimutugane mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo utambitse umuso bw'umuhanda wa hauze umurenge wa Jabana ku bindi bisobanuro mwamagara kuri 0788 30 84 cyangwa se 0789 93 32 28 kubatwara amabati menshi kandi tubafitiye imodoka ibatwaza bakiriya bacu beza turabashimira uburyo mwahisemo matera ya Relax Foam na Dada Mattress turava mu bwiza tujya mu bundi uruganda rwanyu rwabakoreye indi matera nziza uryama ukavimvira ukarota neza ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi ariyo Rose Foam kubifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo uzamutse umoso bw'umuhanda wa hauze umurenge wa Jabana abifuza kugura kuri detaye ni mu nyarukire hirya no hino mu gihugu mu bazacururizwa matera mwaduhamagara kuri 0788 64 98 28 kubatwara matera nyinshi kandi tubafitiye imodoka zibatwaza munyemerere mbasubuze kandi mbifuriza ibihe byiza Yesu Kristo nashimwe ndizera ko mumeze neza muherereye hose hirya no hino natwe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turashima Imana kandi we kuri wowe utameze neza n'undi ni ukwihangana isi ni ukwimerera nyine isi ntabwo itubanira nk'uko bikwiriye uranezerwa ejo ukababara kubera ko Satani n'abadayimoni ndetse n'abarozi baracyicaye kuri iyi si niyo mpamvu Yesu Kristo adushishikariza guharanira gushaka ubugingo buhoraho kugira ngo tuzajye kubana nawe ibudapfa atagira Satani ubwo rero ariko none tukiri mu isi
witeka ajya dufasha Yesu ajya dufasha katugira neza katurengera katwita katurwanirira nabyo ni byiza cyane dushimye Imana rero ndi nsenga Imana Elisa tugarutse kuri izi mikoro kugira ngo tuganire iminsi yari ibaye myinshi murabizi ko bamwe murabizi sidekane kuvuga bose murabizi ko ndi mu gikorwa cy'ubwubatsi ubu munsi wa none nange nabaye umufundire kambyite gutyo ndirirwa kuri tere izuba ryankubitiye rwose burya bafundi n'abayede yewe n'abantu babarakubititse gusa kibabaje nuko bururuka kugikwa benshi bajya kunywa inzoga ariko ubundi batakaza amazi menshi cyane iminwangi yarashishaguritse gahanga izuba ryaragakubise ntago byoroshye naho ndi rero ko n'igikorwa cyiza nyine kandi igikorwa cyiza nk'icyo kigomba kuvuna mu mpande zose kigomba kuvuna mu buryo bw'iryo zuba nyine kuna waryikinga niko bimeze no kwisimeze bikavuna no mu buryo kugira ngo inzu zamuke kandi yuzure abo batsinze rwose tubashimira mujye munashima Imana yabafashije mu kubaka kubaka n'igikorwa kiremere kandi kigoye umuntu arabyumva ariko niyo mpamvu twanatinze kubigeraho no kubikora burya birahenda kandi biravuna Imana amorore ribampera umugisha dushimye Imana yabanye natwe muri iki cyumweru gitambutse tudahirukana kuba mutambona ku Isaro TV murabyihanganira nyine nibyo birimo ariko n'ibindi byajemo nabyo wenda nzababwira imitego bagiye bantega ubu none barashaka ku studio nyikura muri ikaritsiye bande bimeze bite ibyo byose tuzabigarukaho hari ikiganiro nzabagezaho ariko kandi nanone nshimye Imana ko Imana ikomeje kungira neza ikomeje kunyigaragariza hari ubundi buryo bushya nongiye kumva mu Imana nanone nongera kumva ndakanguwe kandi ndakangutse ni byiza nabyo nibanga nzababwira ku munsi ukurikira iki kiganiro dushimye Imana ku cyumweru twari mu materaniro kandi amateraniro twari turimo twari ahantu ku rusengero rwitwa umusozi w'ibyiringiro ni kwa Apotre Liliane hari ya Kimisagara aho bita ku Ntaraga ku cyapa cya mbere cyo ku Ntaraga niho twari turi kandi Imana yabanye natwe kandi dushimira ubuyobozi bw'iryo dini cyangwa iryo torero baduhaye karibu rwose nziza kuko twabanye n'umwuka wera w'Imana mu iteraniro ko iteraniro twarishoje twebwe ubwacu twagejeje saa moya n'igice hafi saa mbiri z'ijoro Imana ibahe umugisha rwose ndashaka kubabwira ngo munshimirire uyu mubyeyi rwose Imana imuhe umugisha mu kudutumira kwe kuko abantu bararuhutse kandi abantu barabohotse abantu bongeye kubona imbaraga z'Imana niyo misiyo nahawe rwose niyo misiyo ndiho buriya kuvuga Imana ni ibintu byiza cyane kandi biri kumfasha buriya impano n'umuhamagara Imana yamamagaye ni byiza ko abantu babyungukiramo nta amafaranga amba ndi bubake nta cyacumi amba ndi bubake murabizi ko mu rusengero ntawe nigeze naka ituro ntawe nigeze naka cyacumi iyo tubasengiye mugakira indwara no kugira mwongere mwizere Yesu muve mu mbaraga zidafite umumaro muve mu bapfumu muve mu mahame y'amadini adafite akepfo karuguru mwizere Yesu Kristo n'ijambo rye ribohora kandi rikiza rero niyo mpamvu buriyo twabasengiye mukabohoka biba ari byiza mba numva tageti cyangwa se intego intumbero y'umurimo w'Imana yashyize muri twebwe uri mugenda ugerwaho niwe umuntu ashobora gukira indwara nta kindi kiguzi nta mazi cyangwa imyunyu dukoresheje ari ukwigisha abantu kwizera Yesu Kristo tukabasengera muri uko kubasengera imyuka mibi ikabavamo reka rero mu munyemere n'undi dusenga Imana mbere yuko dukomeza ikiganiro cyacu tubanze dusenga Imana dushime Imana yabanye natwe kandi yaturinze noneho nze mbabwire kandi mbaganirize kandi iki kiganiro ndagusabye kugira ngo ubane natwe ntabwo ndi butinde imbere yanyu ndabana namwe agahe gatoya kandi ku musozo w'iki kiganiro amasengesho twakoresheje dusengera abarwayi muri rwa rusengero ku musozi w'ibyiringiro byatumye abarwayi babohoka bakira ari benshi abantu bakizera iryo sengesho ndaza kurishyiraho kugira ngo tuze kurisengana hamwe n'abarwayi kuko mu bantu twasenganye hariya ku rusengero umusozi w'ibyiringiro mu gice cya mbere cyo gusengera abantu muri rusange abarwayi barakize ariko noneho twaje gusigarana n'abarwayi mu barwayi narambitseho ibiganza nta murwayi n'umwe narambitseho ikiganza utaragiye akize rero Imana yatugire neza kandi Imana yabanye natwe reka rero dusenga Imana dushime Imana ariko mbere yo gusenga ndagira ngo mbabwire ko turi kumwe na rwa ruganda rudukorera amabati ruganda rwa mwarubonye muri introduction yacu ruganda rukora amabati rwa Salama Machine ni ruganda rukorera mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana muri iminsi turi kubaka turi gutanguranwa nyabuna ya mabati yose y'amabara nabwe ko bafite amabati y'ubwoko 24 babakorera amabati ari mu bwoko 24 ubwo rero hari amabara yaragiye ashira y'imikara nandi imodoka ziri mu nzira rwose ubuzahagurutse Dar es Salaam ziri mu nzira ziza ubwo rero nababwira iki matera za Relax Form na Dada Materes murazizi kandi benshi murazisobanukiwe ubwo rero
izo matera n'ubundi kandi murakomeza kuyoboka nyine mujya kugura ni byiza mujye mujya guhahirayo ndabashimiye rero ariko kandi nanone ku bantu bari muri Amerika bari burayi mushaka kuza mu Rwanda mu minsi itarenze itatu ndabagezaho amapalitema cyangwa se amazu abantu bacumbikamo ndetse n'ababagiye ni hano mu Rwanda mba mukeneye kuruhuka mukeneye ku aho muryama kuko buryari gikora ubukwe ugasanga ugiye guhura n'iminaniro y'abantu baza gusura hari ahantu rero umuntu ajya akamara nk'ukwezi cyangwa icyumweru cyangwa se amezi abiri wisinziriye umeze neza ndi gukora publicity yabo murayibona mu gihe gito cyane nagiye mbibabwira ariko akaba gutinda no gukererwa ariko turi kuyifinaliza ubone nabwira icyabandi bavi burayi rwose biroroshye cyane ndaba adresse nzaba adresse zibafasha cyane kandi n'ubu ushatse kushaka kuza mu Rwanda ubushaka aho ucumbika nabwo wakoresha nimero yanjye ukambaza nka gusobanurira mu gihe narakora publicity mushyireho nimero yabo rero imana ibamire umugisha ari ka dufatikanyiriza mwe dusenga imana mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware izina rifite imbaraga Yesu ndagushimye ndagushimbaje kwira neza kwawe ndagushimye kubana natwe ndagushimye kuba turinze muri iki cyumweru gitambutse warinze bene data badukurikirana ku Isaro TV warinze abanyarwanda warinze abarundi twese waraturinze kabone nubwo atabura ibibazo n'amakuba ariko turacyari mwisi nyine ibibazo bibaho ariko turacyashima ijambo rya ryatubwiye mu bibo byose dore dushima turagushimye rero kuri umwami mwiza ndagushimye kubwo imirimo n'ibitangaza wakoze ku rusengero aho twari turi hariya ku musozi w'ibyiringiro ndagushimye ku ijambo ryawe ribohora twari tambukije kandi ubutumwa barabwumvishe abingenzi bakwiriye kubwumva kandi bakwiriye kubohokera mu ijambo dutanga rihindura abantu rifasha kuva mu byaha no kwizera Yesu Kristo bya ubutumwa bwaratambutse kandi ndagushimye kubwo wakijije n'uyu munsi barampamagara ati twarakize twarabohotse ndetse umuyobozi wari wa rusengero nawe yaranyandikira ngo ati rwose Imana iguhe umugisha uzagaruke nubishimirwe rero iyo ukijije abarwayi ntago ari nsenga Imana irize ahubwo nubwira ngo abantu bongere bakwizere bongere bumve ko ukwizeye ukwiringiye umugirira neza kandi ukamubohora ukamubatura mu izina rya Yesu Kristo rero nirukanye imbaraga mbi z'abadayimoni imyuka mibi y'abaruzi imyuka mibi y'abapfumu imyuka mibi y'anyabingi imyuka mibi bitega imyuka mibi yose ishye itsindwe mu izina rya Yesu Kristo bana tukandi tugire neza uturengere ufashe bene datu ubagire neza umere umugisha abantu bose kudutumira ngo tuvuge ubutumwa bwiza kuko benshi bari gukira ibyaha abandi bagakira indwara bikatunezeza rero niyo misiyo Yesu yatumye ahagurutsa abakozi ahagurutsa intumwa zijye kwamamaza ubutumwa bwiza bwo kwizera Yesu Kristo no kwigisha abantu kuva mu bidafite umumaro komeza kumfashiriza muri uyu muhamagaro imbaraga mbi zose zihundwanyirizamo zose zitsindwe imbaraga za Yesu Kristo zikomeze kwigaragariza muri twebwe ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Imana y'amahoro iba umugisha kandi Imana ibagire neza rero nayo twarimo turugushima Imana kandi ariko nanone reka mbwira abantu bampamagara mu byukuri kubera abantu bari kumpamagara ari benshi cyane ntago binyoroheye turimo tura mujye mubyihanganira kuko ku munsi abantu bamamagara ntago nshobora kubitaba bose ngo binkundire ntago ndobanura harabo njya mbona muri commentaire banditse ngo se ngo witabanduka reka nde rwose icyambere nsengera abantu ntawe natse amafaranga naho ku musozi w'ibyiringiro narindi ntawe natse amafaranga yewe nta natike usiye ko bari buyimpe iyo mbishaka kuko bari bubikore ariko nta natike muri iki gihugu hano hose tujya kuvuga ubutumwa ntawe duhatike tugenda natike yacu bivuga ngo rero uyu muhamagaro wo gusengera abantu b'Imana ntacyo ngenderaho singendera kuma nimero hari wanditse muri commentaire ngo se ngo witaba aba diaspora gusa n'ubu mfite hano hari abantu bari hanze y'u Rwanda bampamagara banyandikira bakambura imyaka ibiri gashira nabwo rero nitaba ngo telefone ziburayi cyangwa zahehe oya iyo nyifite gutya telefone yange imaze imyaka iri muri itatu iba muri silence ntajwi nta vibration kubera abantu bahamagara urumva ukizemo sonori umutwe wameneka rero ihora iri muri silence hari gihe nyikura mu mufuka ngasanga abantu nka 200 bamamagaye urumva rero ntago byakorohera kugira ngo witaba abantu bangana gutyo nimuzabyumvemo ko ari ukwiyemera cyangwa se ari ikindi n'abantu bashaka kumakazi benshi simbabona kubera abantu babaye benshi ubu yisimukadi njya nibaza ikintu nzakora niba nzafata indi bikanyobera nakoze ikosa rikomeye ryo kwishyira kuri YouTube no kuri televiziyo BTN bituma rero abampamagara benshi batambona n'abashaka kumakazi benshi batambona murabizi ko ndi no kubaka hari n'ushaka kuba yanshyigikira kambura ariko nyabuna nyine iyo mpamagaye inshuro nyinshi birashoboka cyangwa se nimero yange ya telefone iba muri mobile money ushaka kunshyigikira muri iriya nyubako murabizi ko sinjya nakabana amafaranga ariko inyubako igeze ahantu indemereye telefone yange baruyeho nsenga Imana Elisa ni ya 0788842 na ntibizatume rero ari umbwira ati narakubuze nshaka kohereza amafaranga biranga nawe nyine ubyumve kuba umuntu ampamagara ashaka kuma amafaranga nabyo nibikunde rero nabwo ndobanura ku butoni ahubwo ndatekereza nkavuga nese abantu b'Imana turafatikanya gute kugira ngo bigende neza abanyamadini Imana ibahe umugisha nakwariri yane rwose Imana ibahe umugisha rwose abantu mushaka kuntumira ngo tuze tuvuge ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo
uyu mubyeyi mushimira bampaye umwanya ubundi amateraniro yabarangira saa sita n'igice ariko bampaye umwanya rwose abayobozi b'uru rusengero Imana ibahumugisha nawe nuntumira mujye munshakira umwanya kuko abantu babaje muri ayo materaniro baba barwaye hakaba n'abasanzwe ngo barwaye ubu indwara zariyongereye ni nyinshi dufite abantu bari guteza indwara mu madini dufite nk'abantu bambaye imbaraga mbi z'abarangiza kiranga imyuka abacweza imyuka abaterekera baza gutongera abantu b'Imana ariko iyo tuhageze Yesu Kristo akora imirimo n'ibitangaza abantu bakabohoka ahubwo mwebwe icyo nababwira mujye mukurikirana Isaro TV ufite nimero yange ajya kurikirana status iyo tuzajya guteranira hano turababwira none mukaza tukabigisha ijambo ry'Imana niho tuba tubaboneye tukaryoherwa ubundi tukabasengera Imana ikabakiza kandi bakaboka irubavu itariki 18 z'ukwezi kwa 8 uyu mwaka tukaba dufite gahunda yivuga butumwa hariya ku rusengero rwa AR Busumba natangiye kubimenyesha abantu ubu nabwo urusengero rurafunze bararufunze mu nkubiri yo gufunga insengero irwamagana naho urusengero rurafunze ariko aho ahafunguwe ni ukujya muduhamagara tukaza kandi naho bafunze wenda igihe kizagira bakaza bafungurira ibyo basabwa ni babyubahiriza ubwo rero niba tubabwira ngo turagibunaka ni mujye muza dusenga n'Imana ikindi umunsi ndabona Imana igenda inyerekwa ryo kujya gukora umurimo w'Imana hanze ngasimbuka nkagaruka umunsi twahageze muzasigaramo kunze Yesu Yesu ndimo muzasigaramo mukunze rwose ndababwiza ukuri yego ndababwira imitego uburyo mumaze iminsi mutambona n'igisha ijambo ry'Imana rifite imbaraga kuri icano nzababwira ikintu babigenje nasengeye umuntu umusibejo bamunzaniye yaje arwaye ndamusengera menya amabanga menshi menya abantu bagiye barwanya umuhamagaro nabaje guhumanya studio kwiyo nazongera kuvuga ubutumwa bwiza ariko nagera mu rusengero ariko n'undi byavuzwe abadayimoni basohoka muri uwo muntu barabivuze bavuga ko n'uri narabitekerejeho naravuze ni uburyo mu rusengero mba mfite ibihe byiza ko nageraga kuri kamera nkagira ibihe byiza byagiye hehe ariko harabaje guhumanya hano kugira ngo cike intege rero maze kubimenya noneho ngiye kuvuga ubutumwa ivumbire tumuke bwo rero Imana ibahe umugisha kandi bagire neza mwese aho muherereye muri hirya no hino icyo nababwiraga nuko mu byukuri mujye muza dusenge twinginga Imana duhendahenda Imana imiruho irembeje abantu bararushye imiruho abantu bafite rero naho ndo kwibaruhura naga isi zakuruhura naga abantu bazakuruhura ni Yesu wenyine uzakuruhura ni muze rero dufatikanye dusenge tubasengere kugira ngo Imana ibaruhure ikindi dufite abantu babicanye barimo bica abantu wakwica abantu wagirira abantu nabi reka nkubwire ntago uzatura nk'umusozi reka nkubwire nawe nturibuye ntago uri icyuma kandi niyo wabibuye cyangwa ukabicyuma icyuma ngubu kiramungwa icyuma kirakatwa ibuye naryo bararicunga ndi mukubaka bararicunga umuntu akaryubakisha ibyo wakwigira byose wica abantu wirwuroga abantu bashyira nk'imyuka mibi nawe ubwawe ntago ari kera bizakugaruka nawe ubwawe bizakugaruka bitari kera ushatse waca bugufu kiyano kava mu bidafite umumaro nzaberekana nzataburura ibirozi ku munsi wejo nzajya kumanura ibirozi biri hano mu giti mu rugo rw'umuntu bari bararoze baramuzinga zinze kugira atagira ikintu agira aho ararwaye nzajya kubifotora mbimanure uwo muntu asengeraga ibyo mwakora byose byo kwirwa muroga abantu mwirwa mushyira ngabana imyuka mimi mubica nangwe muzapfa mushatse mwagenda gake mushatse mwatumwa mushatse mwashyira ubwenge kugiye urica umuntu ntuzamurya umuntu sinyama umuntu nta kintu uri umukureho urica umuntu birakungura iki nuratwara imitungo ye kandi wabitwara ntago uzabiheza ibyisi byaye kukwibagiza iby'ijuru ibyisi byaye kukwibagiza kugira ubumuntu ibintu byo kwica abantu murabona abana abadayimoni barimo bari gukorera mu bana twabonye abana mu Bwongereza umwana umwe w'imyaka 10 ingahe aragenda yica abana w'imyaka 6 7 ingahe aragenda yica abana hano mu Rwanda murayibona abana bari kwica bagenzi umwana twabonye umwana wishe mugenzi we iyo myuka mibi yose y'abantu bateza abantu utagira ngo bari abana babikora kubera bo hari imyuka mibi ikoreshwa n'abantu bohereza mu bantu ibyo bintu byose abantu bakora rero yanga bikunda ariko ibyo wena nzabigaruka ku munsi wejo mbwira abanyamadini icyo bakwiriye gukora muve mu bintu bidafite umumaro muve muri kazungu narara tuzabasobanurira byinshi bigiye bitandukanye rero ibyo wakwigira byose wateza abantu nyatsi wateza abantu imibabaro wateza abantu kutabyara wateza abantu kudashaka wateza abantu imibabaro wateza abantu kutabyara ukazinga inda zabo byanga bikunda nawe bizarangira upfuye kandi uzamanuka ikuzimu ibyiza rero wareka kwiteranya n'Imana n'abantu ubundi ukaba umuntu muzima ugahinduka rwose ukava mu bidafite umumaro reka mbwira abantu bakoresha imyuka mibi yo kuroga no kubandwa no guterekera ngo hari indahiro mu mwararahiye yo kugira ngo mubandwe muterekere ibyo bintu ngo ukavuga ngo utabikoreye ntago ugubwa neza uzamamagara neza tubitwike tubishwanyaguze dusenge mu maraso ya Yesu Kristo nawe tukubature tukubohoze uve mu bidafite umumaro kwirwa wohereza imyuka mibi mu bana bawe wohereza imyuka mibi mu basekuru mu buzukuru bawe ibyo niyo kwirwa mukora ibintu bidafite umumaro byo kwica abantu no gushyira abantu indwara mu bivemo
mubivemo rwose ubu ndashaka kubwira muri urwo rusengero nari ndimo hari abantu nasengeraga ati sinunamaga hari abantu nasengeye ati sinagendaga hari abantu nasengeye ati nahoraga ndwaye hari abantu nasengeye ati sinasinziraga ubona bari kumpamagara bangira ko nsinzira umuntu atwandikiye muri commentaire imana yabohoye abarwayi benshi tekereza kugira ngo abantu baze mu rusengero abantu bagira mu gihumbi dufitemo abantu nka 600 barwaye indwara zituruka ku badayimoni barwaye indwara zituruka ku barozi barwaye indwara ukumva umuntu ngo kintu cyangendagendagamo ngo kigendage ngo kimaze imyaka 5 undi ngo kimaze imyaka nani ibyo bintu byose kandi twabasengera mu izina rya Yesu Kristo akakubwira ngo ikintu ngo ndumva gisohotsemo kigenda cyirukanka mujye muza dusenge ni mugira amahirwe yo kumenya aho twasengeye babantu mumpamagara ngo mbasengere gusengera kuri telefone gusengera abantu kuri telefone byo rwose bimaze kumaze kunanirwa ntibigikunda kubera umunaniro nasengeye abantu kuri telefone benshi inzira nziza rero niyo kukuzana mu rusengero twasengeye tugakubita abazimu tugakubitanya bingi tugakubita ibitega tugakubita imyuka y'abacwezi tugakubita imyuka y'abarange imyuka mibi imbaraga mbi zo mu bisekuruza imyuka mibi y'abanyeshyari turayikubita mu izina rya Yesu Kristo abantu bagakira ibyo birahari bihamya birahari ugiye kwa Apotre Liliane hari ya kimisagara ku musozi w'ibyiringiro bakubwira twasengeye abarwayi twasigaranye bose batashye bakize cyakoze keretse umwe wampamagara yarambwiye ati byongeye byagarutse ese iyo byongeye byagarutse byo byagenze gute nabyo nzayibasobanurira kuko mu bantu nk'ijana cyangwa 200 dushobora gusengera bagakira ntago ashobora kuburamo abantu 15 bongera gusubira na za ndwara bafite bigenda bite ibyo nabyo nzayibabwira impamvu y'uburyo bigenda ikindi iyo tubasengeye mugakira indwara nta mavuta tuba twabamenyeho nta mazi tuba twabamenyeho nta kindi kintu tubakoresha ni izina rya Yesu Kristo iryo zina rya Yesu Kristo muri tinyira iki mwaryiyambaje mwarihamagaye kora ikiza ariko se urarihamagara urananiwe urarushye uri mu mipira uri mu mateyatere uri mu kinamico uri mu bidatumara uri mu magambo uri mu nzenya erekana byo bigira uburyo bitwarwa so gupfa gusenga ngo mwami Yesu oya hari Yesu umunyembaraga utandukanye na Yesu wagahuwe Yesu abanyamadini bamwe namwe bagenderaho bafite udahindura udakiza indwara udatanga ubugingo udatanga ubuzima udatanga amahoro oya ukwiriye kumenya uwo Yesu niba ngusengeye kugusengera ugakira indwara singushyizeho uburinzi bw'imyaka yose ni Yesu gukiza ariko kugira ngo tugusengere ukire nawe ukwiriye gukomeza kuba muri uwo murongo wo gusenga hari abo dusengera akagenda akanezerwa rwose niba yararwaye diyabete igakira agatangira kurya akanywa akanezerwa akibagirwa ko umurozi waguteje izo ndwara ntaho yagiye bisaba guhora uhatana guhora usenga guhora wumva uri mu bihe byiza nibyo bizakubohora kandi nibyo bizagira gute nibyo bizagukiza ubundi rero Imana y'amahoro nibamera umugisha Imana y'amahoro ibagirire neza ku muntu utazi Liliane umuyobozi w'iryo dini ni uwo nguwo ni mu mwitegereze mu gakorasi Liliane umuyobozi w'iryo dini ni uwo nguwo ni mu mwitegereze mu gakorasi uwo niwe muyobozi rero w'iryo dini umusozi w'ibyiringiro Imana imumugisha rwose kubwe kaze yaduhaye kandi tuzagaruka rwose humura tuzagaruka ngo turibuze kongera kuvugana waranyandikiye nibagirwa gusubiza tuzonye turaza kongera kuvugana twongere dupangira abantu baze bibohokere baze bakirega Imana iba umugisha izo nsengero mwa mwarashinze gutyo no kugira ngo tuze abantu babuhoke niba mfite impano yo kuvuga ijambo ry'Imana kuvuga ijambo ribohora imitima Imana ikaba yarashyize impano muri ngezo gusengera abarwayi bagakira niki gituma mutantumira ko ntateke mbasaba namazi ko tuyitwaza nibyo kurya ko atari ngombwa ngo mudutekere twebwe twaje mu rusengero tuba dufite ibihe byiza ibiryo ntibikorana n'amasengesho tuba turimo turaza tukavuga ubutumwa twongera kurya tugeze iwacu mwabyumvise nimudutumire mu nsengero zanyu nta tiki tubasaba nta mazi tubasaba nta byo kurya turi ubasabe kubera iki twebwe iyo twaje tuza tuje gusenga ntago waza guhangana na batayo z'abadayimoni bangana kuriya ngo uje kwiteza ibiryo byo mu rusengero babatekeye oya tuza tutariye tukirwa tutariye kugira ngo duhangane n'umwanzi natwe imbaraga zacu zuririraho ngaho nimubona rero mu rusengero wanyu muduhaye ibiryo ntitubirye ntagara kuvuga ngo mwaturuze cyangwa twabinenye no twebwe tuba twaje igihe twaririye n'ikinini tuba twaje gukubita abazimu tuba twaje guhangana n'ibitero by'abadayimoni niyo mpamvu n'ababarozi baza kutunaniza mu rusengero batabishobora twe tugenda twikwije twambaye imbaraga z'Imana mu mpande zose ubwo rero nta kintu kimwe gikwiriye gutuma mutadutumira hari abambwiye ngo se noneho ngusiga ujya mu
church musiko jya mu madini irunaka ngo ameze gutya na gutya nta rusengero narumwe rwantumira ntajyamo Yesu yantumye kubanyabyaka nawe yaje gushaka abanyabyaha Yesu yampaye impano zo kujya gusengera barushye umuntu urwaye arababaye araribwa ni mu ntumira hari hose nze tuvuge Yesu Kristo nta kibazo gihari ntandwo dusenye ibyo mwubatse twegwe twivugira Yesu n'amahame ye n'umurongo w'abantu bakuriye kunyuramo bajya mu ijuru humura rero ni muduhumure mudutumire mutwugururire nta kibazo ibyo gutega turabyimenyera hanze y'u Rwanda aho muzantegera singira amafaranga menshi ariko mu mafaranga nkorera hano mu Rwanda ntawo ntatega ngo mure kutajya gukora umurimo w'Imana na bene data tuba turi kumwe baritegera udashobye kwitegera ndamutegera ariko tukavuga umurimo w'Imana tugakora ubutumwa bwiza ubundi Imana y'amahoro ibamugisha kandi bagire neza ni munyemerere twumve mu masengesho ni munyemerere twumve mu masengesho mufashwe nayo uyasengeremo utuje nta kavuyo kandi hari abantu ngo bajya bamamagara bakambwira ngo nandi gusenga numva ibintu biri kunyirukankamo iyi sengesho irangiye usubiza inyuma iyo bikwirukankamo biba byatangiye gushya ugomba gusenga bigashya bigatokombera bigatsindwa mu izina rya Yesu Kristo Imana rero bamugisha kandi bagira neza reka twumve ayo masengesho ubundi tuzasubira mu biganiro byacu bikurikira ndabararikira inkuru idasanzwe y'ibitero by'abadayimoni uburyo bakora n'uburyo binjira mu bantu no nzabereka nibirozi tuzaya gutaburura ahantu nagiye kureba ibidayimoni byavugiye mu muntu biravuga ati twamuzingazingiye ahanaha ejo nagiye kuhaperereza njya kureba nsanga mu giti birimo ntinya kukurira ko ni mu gipangu cy'umuntu aho biri n'ibindi bitabye mu mizi yabyo tuzajya kubikuramo mu izina rya Yesu tuzajya kubikuramo ubundi tubereke uburyo imbaraga z'Imana zikora ntugire ubwoba nimwizere Yesu kandi namwe muzaze dusenge Yesu arahari kandi aracyakora yashize najyaga ahantu ngasaba umusengero uko narusaba hano najyaga ku kabantu bakaza ntafite umuntu uteye korasi uriya mudamu rero nasabye nawe ni ntamuntu uzi guteye korasi ko naraza guteye korasi Yesu ashimwe ubwa mbere ayitera yihishe ngo ntiyajya kuri kamera akize indwara yari arwaye agarutse ngo mureke kuri kamera ngo indwara nari ndwaye yarakize ngo namenye ko ari Imana nkakorera Hallelujah! Yes, ashimwe. Ariko rero ntabwo muri kwikiriza n'inzara n'iki. Inzara uba usonje. Oh, kore sana. Ariko igihe mama aririye. Apote ntabwo ajya kwanga amasengesho yiri mu rusengero banzi bajogonyoreye bantu bari. Wajya amasengesho ni dukunda ibyo dukunda Yesu. Dukunda Yesu? Yes, ashimwe. Burya rero ubu uyu munsi wa none ntutekereze ku bantu bawe cyangwa urashonje kwiba imbere y'iki kandi umuntu reka mbabwire ubwo hari abantu Imana yamaze gushyiraho ikimenyetso haleluya haleluya ntimukarambirwe mu nzu y'Imana umugore yarambiwe mu rusengero wacu yazanye na visi meya w'akarere ka Kicukiro warambyaye uranduta ndakuba ariko mu gihe mpagaze mu butware bw'Imana Sanza na magasubira ko gusubira Imana yamumagaye. Ntuzongere ugaruka hano. Tujye nzaya musuri wa musuri wanjye ariko ntuzongere kwanjye. Mama niyo ngiye kugaruka mu matera ngo kuki ntabwo cyo no kubazana. Ni igiki se waburi gishi kiza gusubira Imana mbire. Mama namwirukanye mu matera ni mama wanjye wangu hake akajya genda sabiriza kugira ngo mbone ibyo byo kurya. Ndwara kaci akajya gusaba ibyo mu baturanye. Kandi ibyo zanye ko gusuzugura Imana buri mama. Na n'umudamu wanjye arabizi. Usiye kwa kantu ko. Ni wasuzugura Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. No mu bintu nkundira. Mu bintu? Mu bintu? Jagira gutya mugira mbye mu mwana wanjye. Akagambane kari ko ateguye. Ubira mu gende nzimbo. Amadosiye ndayasibanze. Ati ngo ikimenyetso zo mu gitondo zakibona. Ejo nkabona iki? Undi mwanya bakampangira kumwica kandi mu bantu kwanjye kwica kintu sibyo sibyo mujye muba mu nzu y'iki y'Imana uretse n'umuyobozi wa kwikora nanjye njya mbikora hari impamvu ariko iyo waje gusenga umva icyo umwuka avugana n'imitima yawe sibyo ese murakenda yego kuri telefone zarabatwaye ni naho umuntu apfiye kubera ko
Izina rifite imbaraga, izina rikomeye. Ndatwika abazimu n'abadayimoni bateze uburwayi.
Kabgayi, ndatwika imyuka mibi y'amahembe, ndatwika imyuka mibi y'anyabingi, ndatwika imyuka mibi y'iteka. Abadayimoni bateza uburwayi, sohoka mu izina rya Yesu, sohoka muri uwo mutwe, sohoka muri uwo mutwe, sohoka muri uwo mutwe, sohoka muri uwo mutwe, mu izina rya Yesu, ndashiririza, ndasenya imigambi y'abarozi, imigambi y'abakonikoni. Dayimoni va muri uwo mutwe, abarwayi nibakire, abarwayi nibakire, abarembye nibakire, imbaraga z'isumba byose zikorere muri ibi biganza by'aba bantu, uko barambika ikiganza aho baribwa, aba ariko bakira. Dayimoni va muri uwo mutwe, va muri uwo mutwe, va muri uwo mutwe, va muri uwo mutwe, ibibanza byose bivemo, ibigendagendamo byose bivemo, bivemo mu izina rya Yesu, bivemo mu izina rya Yesu. Dayimoni va muri uwo mutwe, dayimoni va muri uwo mutwe, ndagutwitse mu izina rya Yesu. Abumva isereri, abumva ibibaca, abumva ibibagendagendamo, dayimoni uteze uburibwe, ndagutwitse wa mbaraga mbiwe, ndagutwitse wa mahembe we, ndagutwitse nyabingi, imbaraga z'ibitega, imbaraga z'abagome, imyuka yo mu misekuruza, imyuka ya nyabingi, imyuka y'abaroga n'abaterekera. Dayimoni sohoka, va muri uwo mutwe, va muri uwo mutwe, va muri uwo mutwe, sohoka, ndagutwitse, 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 ndagutwitse. Dayimoni rekura, rekura abantu b'Imana barohoke, bakire, bakizwe, barohoke, barohoke mu izina rya Yesu. Imirimo n'ibitangaza bikorekere mu buzima bwabo. Dayimoni rekura umutwe, abumva isereri, abumva uburinde. Dayimoni sohoka, dayimoni sohoka, ndagutwitse, ndagutwitse, ndagutwitse. Dayimoni sha mu izina rya Yesu Kristo. Dayimoni sohoka mu izina rya Yesu. Ndatwika imbaraga mbi z'umwijima mu izina rya Yesu. Abumva amajwi y'abadayimoni, abumva amajwi abahamagara ababwira kwiyahura. Dayimoni va muri aya majwi, rekura sohoka, va muri aya matwi, ndagutwitse, ndagutwitse, ndagutwitse. Dayimoni va muri aya matwi mu izina rya Yesu. Dayimoni uteze abantu kwiheba, dayimoni uteze abantu kwiyanga, va muri aya matwi, va muri aya matwi. Imyuka mibi babohereje yo mu miryango, yo mu bisekuruza, yo mu bapfumu, ndayitwitse mu izina abarwaye amatwi nibakire, abatumva nibumve mu izina rya Yesu. Abumva injereri nizive muri aya matwi, nizive muri aya matwi. Dayimoni ndagutwitse, dayimoni ndagutwitse, uramyuka miwe, sohoka mu izina rya Yesu. Duhagaze mu mutware, duhagaze mu ijambo ryo gutegeka, ryo gukandagira inzoka na sikorupiyo, ryo kwirukana abazimu n'abadayimoni. Bashe mu izina rya Yesu, bashe mu izina rya Yesu. Abacwezi bashe mu izina rya Yesu, nyabingi zice mu izina rya Yesu, ibitega bishe mu izina rya Yesu, imyuka mibi yo mu miryango ishe mu izina rya Yesu, karande ya kanseri nicike mu muryango mu izina rya Yesu, karande ya diyabete nicike mu miryango mu izina rya Yesu, umwuka wo kwiyahura nacike mu muryango mu izina rya Yesu. Dayimoni wo gusenya ingo nacike mu muryango mu izina rya Yesu. Haleluya. Amateka mabi yo gusenya ingo nashe mu izina rya Yesu. Dayimoni utuma abantu batubaka ndagutwitse mu izina rya Yesu. Dayimoni utwara ibyishimo mu buriri by'abashakanye, dayimoni utwara umunezero w'abashakanye, sha mu izina rya Yesu, sha mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Karahiye, karahiye akazu ka dayimoni, ubuturo bw'Uwiteka buriya kumanuka. Karahiye, karahiye akazu ka Satani, ubuturo bw'Uwiteka buriya kumanuka. Karahiye, karahiye akazu ka dayimoni, ubuturo bw'Uwiteka buriya kumanuka. Karahiye, karahiye akazu ka Satani, ubuturo bw'Uwiteka buriya kumanuka. Haleluya. Turacyari gusenga, turacyari gusenga. Nimuhagarare mukwizera, nimugarure imitima yanyu hano, mwijyane imitima ku masahane y'ibiryo, mwijyane imitima mu ngo, mwijyane imitima mu kazi, nimuyigarure hehe hano, muyerekeze ku Mukiza. Haleluya, haleluya. Mu izina rya Yesu twageze mu maso, abarwaye amaso muringa, mwumve imisenyi mufate ku maso yanyu mu izina rya Yesu.
daimoni utesa uburwayi daimoni va muri ayo maso daimoni va muri ayo maso iyi myuka mibi y'abaroga iyi myuka mibi ishaka kugira abantu impumyi daimoni utesa uburibwe daimoni utesa gutukura amaso ndagutwitse mu izina ryayo haleluya ndagutwitse mu izina ryayo daimoni soka daimoni soka daimoni soka soka muri ayo maso soka muri ayo maso soka muri ayo maso abaringa nibakire abaringa nibakire abaringa nibakire abatareba barebe abatareba barebe barebe mu izina ryanjye cyane haleluya cyacira gicyazanye nka meya twagisegeje gita kivuga gitaha cyakize nari bagiye kuhayama haleluya amen yesu wacu arakize izo ndwara zawe zijye mu iherezo mu izina ryanjye imbaraga zibohora zikubohora ingingo zose ziboshye ndacaga kuri biziriko by'abadayimoni ndacaga kuri biziriko by'abarozi bikuziritse bikuvaho mu izina ryanjye mu izina ryanjye mu izina rya Yesu